Tukurate nshongore, tukuvuga imyato, nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Umuryango niwo mizero, niwo soko ndemyabuzima, FAES ikaba ishingiro n'ipfundo ndemyamiryango. Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bahamagarirwa kwisubiraho. Burya buri muntu wese yumva ari mwiza, nta muntu ujya yumva ko afite icyaha, ariko nyamara nta muntu w'intungane ubaho. Ari umugabo aba afite inenge ze, ari n'umugore aba afite inenge ze. Buri wese rero aho kwiyemera ahamagariwe kugira icyo ahindura kugira ngo abanire neza mugenzi we. Reba imico yawe, reba ingeso zawe, reba ibikorwa byawe. Niba hari icyo ugomba guhindura, gikore bidatinze. Aho gucirana imanza no gutungana agatoki, buri wese yisuzume, kuko buri wese akeneye kugira icyo ahindukaho. Mu rugo, kugira ngo abantu babane mu rukundo, buri wese ahamagarirwa guhinduka buri munsi, kuko uko abantu babana ni nako ingeso zigenda zigaragara kurushaho, kuko abantu baba bararetse kwigengesera. Uko abantu baba bareka kwigengesera, niko noneho na za ngeso zigaragara. Ngaho rero mugabo, hindura izo ngeso, nawe mugore, hindura izo ngeso, buri wese areke kubangamira undi. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho, urakabaho.